Kirisi, Christian. Karame papa. Ngwino hano. Ariko se sha, ubu nguyu umwenda wacikaguritse gutya niwe wabonye wo kwambara? Arega nzahora nambaye umwenda nkunda gutya, uburyo mpaka gucikaguritse bukagera hano ngaho ku izosi. Kugira ngo ugaragaze ubukene. Niko nta soni ku buryo uri kumwanguza wambara paka hasigaye umuguno. Ariko papa, kanze nkubwire, ntiwaretse kumvugisha menshi cyane. Nimba umuntu ari we mwenda akunda, niho azajya ahora yambaye. Mwese kuki wowe uhora n'iyi telefone? Iyi telefone impamvu njye nyihorana buri munsi ni uko ari igikoresho nkoresha mu buzima bwanjye bwa buri munsi. Umugono? Iyi se ni ikariso cyangwa ni ikabutura? Uyu ni umupira. Nese ko umupira bavuga umuguno cyangwa ni ikora? Mwazagiye muvuga ibyo muzi. Kwibesha bibaho. Nuko nyine. Ariko papa, ubundi bw'intore urazizi? Ntazimenya se. Ntabwo se ziba zambaye incunda hano ngaho zamanutse? None se izi ni incunda noneho uri gushiraho? Nanjye ndi gukora ubushakashatsi ndebe nimba havamo imyenda y'intore iriho incunda. Ubwo nta soni koko? Ubu uragira ngo werekane usure ubukene muri uru rugo? Aya ntabwo ari ubukene, ariko umusaza ubundi ubwo kadoza n'agatebe ibyo uramaze ubimbaze nyicaho. Aha. Banguka se. Uba wumva kuko ugira ubwenge? Ndabufite bwinshi, kandi hari ubwo nabizigama. Ugatinyuka ukazana intebe imeze nk'iyo so yicayeho. Ese imfura singana na se? Noneho ngana nawe no mu myaka. Kandi ninkura nzakunda. Karinda we, kaga karongoye umushiko. Ngaho mbwira, mushiki wawe ari he? Ese mushiki wanjye ko uzi ko ari kaguru, yaba akicaye hano? None niko nakubwiye ngo nimba agiye hano, nimba avuye hano muri uru rugo, menya ngo agiye hehe. Nimba agarutse, menya ngo avuye hehe. Ntabwo ariko twavuganye? Twavuganye. None kuki utabyubahirije? Ubu nta soni koko? Impamvu natabyubahiriza, hari ibyo nshinzwe kureba n'ibyo nadashinzwe kureba. Ubu koko nzahora ndashingagarara kureba mushiki wanjye ndigasuka muri uru rugo? Ariko kiri, reka nkubaze, ubundi warambyaye cyangwa narakubyaye? Warambyaye. None se kuki uba ushaka gushogoranya nanjye? Ariko papa, ibintu byose ntabwo wazajya ubingerekaho, ntabwo ari ibyo ngomba kubaza. Ibyo ugomba kubazwa se ni ibihe muri uru rugo? Hari inshingano nigeze nguha wowe usibye kurinda mushiki wawe ukamenya aho agiye? Ariko byose ntabwo ugomba kubibazwa, hari ibyo ngomba kubazwa n'ibyo natagomba None se kubazwa. ubu hano kutahakubuye, iyi mbuga kutayikubuye? Ariko papa, njye nahikuburiye, ni imiserebanya 15 yaje ikazagera konkorerwa ibisheke hano, dore na biriya bishushu bikazagira zikomorera hano. Ako mana yanjye, nimba ari umwana nabyaye. Nese niba wakubwiye ko umuserebanya ukongora igisheke, ugira amenyo umuserebanya? Ariko ngiye ko nabyiboneye n'amaso yanjye. Ubu waba utuma umuserebanya wakongora igisheke wawe unyereka? Ntawe ukwereka kuko ari njyewe wawubonye, ari njye nawe se ninde wayibonye? Ni wowe wawubonye. None se kuri kumbaza byinshi kandi nawe rwose? Uri kumbeshya wowe? Ntabwo ndi kukubesha, navuze ko imiserebanya 15 yaje aha ikazagera konkora ibikonkorerwa by'ibisheke na biriya bishubishu, ikazagira bikonkora igataha mu mbuga yose. Kandi kiriya uzagira utuntu tw'udutiku. Ariko papa, ubuvanganzo urabuzi? Uyu buvanganzo ndabuzi. Mwarimu yaratubwiye ngo nitugera mu rugo tuzajya tubaza ababyeyi bacu ngo ibisakuzo nabo badusakuze natwe tubasakuze, sako sako. Soma. Niko si ukunya noneho yahurutuye. Akayungirizo. Wabyishe kimwe. Ngicyo. Umugina w'imegeri, sako sako. Soma. Abasirikare b'i Burundi barasaba bari kubyina sinyora. Ngicyo. Inyo muri wese. Biragushiranye, nanjye nkubaze saa ku isaha. Soma. Fata akebo, nanjye mfata, kandi tujye gutara intagwira. Ngicyo. Ubwoya bw'inka. Okay. Saa ku isaha. Soma. Karatemba shyashya. Amazi ku rukombe. Okay, sako sako. Soma. Karisimbi yahongotse. Agasate k'umutsima. Okay. Saa ku isaha. Soma. Ngiye mu rutoki, abasirikare baramfata. Ibishoko. Saa ku isaha. Soma. Ayi ayi mama, nzapfa nzakira. Akanyoni karise ku nzira. Saa ku isaha. Soma. Mpagaze ruguru mpenera bepfo. Ababagaza. Saa ku isaha. Soma. Ndakibagiwe. Ubujiji bwawe. Sako sako. Soma. Mpagaze mu Rwanda, ndazi Burundi kwa Myasiro. Ngicyo. Umurabyo. Saa ku isaha. Soma. Ishyamba rirava umwezi. Ngicyo. Ibarizo. Ariko ubundi tuvuye ku bisakuzo, ibintu bansigiye mu gikombe birihe? Ibiki? Gusa ndi kukubaza ibintu bansigiye mu gikombe, ntabwo ubizi? Ah, wazagereka kwirengagiza ko ari igikombe. Yego nyine, nicyo ndi kukubaza. N'undi bwo kanze nkubaza, umugabo anywa igikoma hari abana nk'abo? Cya mbere cyo ntiwonsa, nturi umwana, none ngo uranywa igikoma. Kuya nyine, iyo umugabo anyweye igikoma, haba igikoma ngoma. Uri igikomangoma, kandi ibikomangoma bari abagore. Wese uri umugore. Igikoma, umugabo unyweye igikoma ntabwo amenya igikomye mu nzu. Mva mbese, ukuntu ukigira inshanutse! Ubwo si ibyo ngibyo wabyize kuva ryari? Wabyize mu wa kangahe? Kamva impande kanagenda gacucu gusa kandi uhita unakindebera ukizane nkinywe. Uri kumva kiri?